Nagiye kure ya data, nziko nzabona amahoro yo mu gihugu cya kure, mpindura ikigenge, ariko nifuza cyane gusubira imuhira, kuko kuba mu buhake numva bindambiye cyane. Nagiye kure ya data, nziko nzabona amahoro yo mu gihugu cya kure, mpindura ikigenge, ariko nifuza cyane gusubira imuhira, kuko kuba mu buhake numva bindambiye cyane. Uko niko ujya kure Imana, gushakira amazi mu masoko y'isajyamera, ntabwo yashira inyota, ahubwo niko arushaho kugira inyota y'iby'isi, bigasoza buza ubugingo. Yageze iyo mu mahanga atacyumva ibya se, maze agira ibyishimo ariko by'akanya gato. Umubabaro yagize hanyuma y'ibyo byose warusebya ibyishimo yumvaga afite. Yageze iyo mu mahanga atacyumva ibya se, maze agira ibyishimo ariko by'akanya gato. Umubabaro yagize hanyuma y'ibyo byose warusebya ibyishimo yumvaga afite. Inzara yateye umusore kujya gushaka akazi ko kuragira ingurube, bigera n'ubwo yifuza gusigarizwa nazo, bajye kutubungukira twizo zasigazaga. Yasubije amaso inyuma yibuka mu rugo kwa se uko yarabayeho, bimutera kwicuza. Yahise afata umwanzuro wo gusubira kwa se, maze agaca bugufi agasaba imbabazi. Yasubije amaso inyuma yibuka mu rugo kwa se uko yarabayeho, bimutera kwicuza. Yahise afata umwanzuro wo gusubira kwa se, maze agaca bugufi agasaba imbabazi. Yayibwiye ati nubwo naba umugaragi wacu biruta ku bantu, ati nzabwira data ni umuhungu wawe, ntibinkwiye ahubwo mpaka mpinduke umugaragu wawe. Ise yahoraga yicaye ku marembo ahanze inzirunga, nawe yanyuze mu gihe yagendaga, maze agikubita amaso umuhungu yarutse amarira amuzenga mu maso abitewe n'ibyishimo. Ise yahoraga yicaye ku marembo ahanze inzirunga, nawe yanyuze mu gihe yagendaga, maze agikubita amaso umuhungu yarutse amarira amuzenga mu maso abitewe n'ibyishimo. Yirukanse amusanganira, amuhobera cyane, amufitiye ubwuzu bwinshi. Uko niko Imana iteguye kukwakira, nubwo wabaye inzimizi maze ukajya kure yayo. Garukira Imana. Igutegeye amaboko, yiteguye kukwakira, nuko wahindanye kose. Garukira Imana, igutegeye amaboko, yiteguye kukwakira, nuko wahindanye kose.